So of course twakoze indirimbo ishikira umukandida wacu muri RPF ndi mu ndirimbo gize nk'umurebyiri so umukandida wacu of course twamukora indirimbo kandi nziza kandi twizeye ko tuzatsinda 100% mwitangaza mu kwatubwiye ko muri projet zo kwa mwaka ari indirimbo bibigeze hehe se record yarabaye shoot yarabaye twabyitega ntabwo simbabwira nabwiye kutaratangira kuba record ariko igitekerezo kirahari igitekerezo twaragikoze nibaza ko nibeshye igomba kuba bitarenze uyu mwaka Bruce Melody yaje gutangaza ko atongera kuvugaho ukundi wabyakiriye twakiriye Mugisha Benjamin amaze kurimba muri bar ni ku nshuro ye ya mbere arimbye indirimbo nyinshi zitandukanye ariko asoreje kuri Ni Forever indirimbo yahimbiye Madame ariko yanarimbye indirimbo Why yakoranye na Diamond Ben uriyumvute ku nshuro ya mbere kuba utaramiye abantu ni wowe ushyize akadomo kuri bar niyo magambo twakoresha uriyumvute niyumva neza cyane ndirimbo zoroje ariko ni lose control ariko ndumva meze neza cyane Yeah. Ibyo twabanze ibyo twateguye guha abantu ibyo tubahaye kandi abantu barishimye cyane so nicyo tuba tugamije Ben umunsi wa mbere muri bar ubuyobozi bwa bar bukuvugisha wagendeye kuki uhitamo playlist ari ibiganiro mwagiranye ako no uricara urategura so wagendeye kuki uhitamo playlist gupanga playlist yanjye birangora biri muri challenges ikomeye ngira iyo ngiye kuririmba kuko indirimbo zose twagiye duha abakunzi bacu zabagiriye akamaro so it was a challenge ariko nibaza kizo twahisemo zari sawa yego kuri stage wakoranye n'ababyinnyi baba bagufashije bo bibyanye n'umubare kwiga indirimbo byafashe nk'igihe kingana kibango uyu munsi twatonye performance nziza nk'iri warakoze nakoranye n'amashami ni group shyashya y'abantu bashoboye bayobowe na n'uwitwa Jihad nabana bahanga cyane so byari navuga ko bitari byoroshye kuko iyo ushaka gukora ikintu cyiza kandi ugikunze hari pressure ibihari ariko nanone muri rwa rukundo n'ubundi you make sure you deliver so we did it ariko shout out to Ishami group yeah ni performance ukoze mu gihe warufite ibitaramo bagomba gukora Washington ariko kitabaye abantu bari baje se habaye iki n'abahanzi bavuze n'ubuyobozi habaye imiki wenda I think na bisobanuye ubona ndetse na n'ikipe iriya team ya Duke yabivuzeho ni ngira ngo murabizi imyigaragambyo imaze igihe muri Washington DC no mu area zitandukanye zo muri Amerika zabagira ngo babyitwa babyitaga pro Palestine byari bikaze cyane muri ari matariki ndetse na n'ubu biracyakaze of course ariko muri ari matariki birikaze cyane muri state ya Washington cyangwa se muri DMV area niko bakunze kwiyita bituma ba postponing igitaramo ndetse bashaka no guhindura baba barashaka area nziza itabamo aho kavuyo katari keza so bazatanga itariki agira ngo bavuze ko bazayitanga mu kwa munani ya ariko igitaramo cyo kizabaho ariko ntabwo cyari kikibaye kuri atariki ubwo bivuze niba ngumva neza hari kizere cyo ko muri mwaka tuzakibona yeah kuko na ma avance bari bayatanze so yeah amaze gufata ku ifaranga yego ni performance ukoze mu gihe turimo twitegura n'amatora y'umukuru w'igihugu ndetse na y'abadepite abahanzi benshi muri ino minsi yagushyanze indirimbo zigaruka ku matora zigaruka ku mukuru w'igihugu nka Ben hari indirimbo se warimo urategura ibijyanye n'amatora hari abafana nyine bafite amatsiko niba nawe uri muri iyo muvomo Of course nubwo ibyanye ngunda kubitunguza abantu bikaza so of course twakoze indirimbo ishikira umukandida wacu muri RPF ndi mu ndirimbo gize nk'umurebyiri so umukandida wacu of course twamukora indirimbo kandi nziza kandi twizeye ko tuzatsinda 100% mu ndirimbo aririmbye harimo indirimbo akoranye na Diamond Mese shizwe mwitangaza mu kwatubwiye ko muri projet zo kwa mwaka ari indirimbo bibigeze hehe se record yarabaye shoot yarabaye twabyitega ntabwo simbabwira nabwiye kutaratangira kuba record ariko igitekerezo kirahari igitekerezo twaragikoze nibaza ko nibeshye igomba kuba bitarenze uyu mwaka to be safe bishobora kuba actually very soon ariko to be on the safe side ikamvuge ntabwo birenze uyu mwaka
Mubisi shize hasotse amafoto uri kumwe na Ari Akuru abantu batekereza ko shoko wa brand ambassador wa Hennessy hari abavuga ati bishoko kuba ari kubifasha muri campaign runaka ibyo byo by'umuntu abyitegaho kuba aba brand ambassador wa Hennessy. Yeah, it's very possible. Turi mu biganiro hari mikoranire deja dufitanye ariko itari mu ambassadorship ariko kubera ko nabyo biri close biri possible mbese biri mu nzira nziza bishobora kuba very soon. Yeah. RG the DJ achize atubwiye ko azaba hari mu kugushya kuri no performance. So uyumvisha ute kuba yarahari. RG the DJ is my brother. Niba aba brother biva muri muzika bikagera mu bushuti nyabwo. So he's my boy. I'm very happy kwari hano. Ni coincidence nziza nibaza ko atari yabipanze ariko yari afite gig hano. So he came for his gig asanga nange tuduhuza. Ku ndirimbo ya mbere yabigizemo uruhare. Ku ndirimbo ya kabiri na Diamond harimo uruhare rwe. Uruhare rwe ntirwabura ariko ngira ngo energy yakoresheje mu ya mbere ntabwo ari yazakoresha mu ya kabiri kuko Diamond yabaye nk'umuvandimwe nk'uko RG ameze ariko ubwa mbere RG yabigizemo uruhare cyane ndetse hejuru. Tugana ku musozo ni Forever yatwaye igikombe ikimara kujya hanze abantu baranyotewe. Niba muri amezi twinjiye muri sama niba hari n'indi mbondiza wenda nayo ikaba yatwara ikombe nk'uko yego kibazo cyiza ndapanga kibazo nkunda kuvuga gutya abantu bakanuka ngo urahora utubeshya ariko nibyo indimbo duheruka gukora yakoze ku mitima y'abantu twayikoze tugamije abantu biwacu mu Rwanda kandi kiri ko nemeze igihe kinini naso ndirimbo but kubw'amahirwe ikora no ku mitima y'abari kure. So twibaza ko tugomba gusohora indirimbo byihutirwa. Reka mvuge ngo byihutirwa cyane kuko haba abakunzi bacu mu Rwanda, haba abakunzi bacu around the world bategereje iyo ndirimbo kandi promise you iraba ari nziza cyane. Iraba iri worth kuyitegereza. Mu minsi ushize watunguye Israel mbonye ku isabukuru yiwe kandi munafitanye indirimbo ebyiri. Kuri uwo munsi bavuga ko wamugendeye gift idasanzwe. Inshuti kuri uru rwego ko ni inshuti yanjye kuri urwo rwo hejuru. Buriya presence yanjye nibaza ko yari gift kuri we kuba nari mpari urumva nubwo ngo ndamutsingiza umunsi mukuru nkabona mbonye arahari cyangwa se n'izindi nshuti zanjye zimeze nkawe presence yabo ibiruta gift. So ntago ndumva icyo cyamushimishije kuba narabonetse. Ndamusezeye muri kiganiro no kubajije ikibazo abafana bashobora kuza kunera amabuye. Bruce Melody yaje gutangaza ko atongera kuvugaho ukundi wabyakiriye. No comments about that. Urakoze cyane. Twari kumwe na The Ben amaze kurimba mu mikino ya bar niwe waririmbye aherekeza no mikino. Ben reka tugushimire ubwo ni projet ziri imbere hari indirimbo hari izo yakorana na Mona hari n'izo yakorana na Israel Mbonyi muri mwaka turahishi. Urakoze cyane.